Dumezo. Subscribe. Ndabasuje nkuko bisanzwe muri kumwe na Dumezo, ibiganiro byacu byibanda kuri cryptocurrency cyane cyane. Iyi ni telefone mfite mu biganza byanjye, nkaba ngiye kukwereka uko wakorera amafaranga kuri internet ukoresheje telefone yawe ariko nyine ifite internet. Uyu munsi tugiye kuvuga kuri iyi mining bita cPen new update. Update rero zihari muri kano kanya muri cPen, no kuvuga ngo muri cPen basohoye icyo bita roadmap dore ukuntu byifashe muri mining. Ntucikwe kubikuza ni vuba cyane. Baragira bati existing news cPen network community, but with 3D to share that the cPen network roadmap is now live. No kuvuga ngo roadmap ya cPen iri live noneho bayizanye roadmap, ni kwa kundi bavuga ngo tuzakora ibi nibi, dukora ibi nibi, dukora ibi nibi, mu nyuma yabyo dutanga amafaranga uku nuko bikurikiranye muri izi nzira. Barakomeza bagira bati turabashimira n'ibindi kubw'ubufatanye bwanyu ibintu nk'ibyo ngibyo twakomeje. Kandi bakomeza bavuga bati mukomeze mutegereze andi makuru, roadmap yo turayibahaye ariko mutegereze andi makuru. Roadmap ndaje nyigusomere. Uyu yese abaza ati ngo roadmap twayikura hehe, babantu babaza ibyo batasomye. Uyu nguye ahita amusubiza, ubwo cPen niyo yamusubije bati twatanze link uyisome muri post. Abashinwa nabo bakomeza babaza ibishinwa byabo, arabasubiza ngo yego. Uyu musazi utabona nawe agumiza abaza ibintu bya Toto Supply, uyu nguye arako uwo muri cPen aramusubiza ngo biri muri roadmap. Uyu nguye aragungerera amubaza ati none se turi ku mininga turi abantu bangahe, aho muri cPen baramusubiza ngo turi 300,000. Uyu musazi nanone udasoma rongera amubaza ngo roadmap muzayitugezaho gihe ki, cPen baramusubiza ngo yamaze kuhagera. Abantu barabaza koko. Ikibazo nashakaga rero nakigezeho n'uyu nguye wabajije ngo profile name ze, amazina ye n'ibindi bintu bye, imyirondoro ye byose n'amazina yabyanditse nabi. Ese ni gihe ki tuzahabwa uburenganzira bwo kubisukosora? Abo twanditse nabi tuzabihabwa gihe ki? Bahita mubwira ati we ntugire ikibazo, mu minsi iri imbere mu gihe kizaza bizakosorwa. Hanyuma uyu nguye yatabaza ibya when phase 2 will end, then phase 2 izarangira gihe ki? Phase 2 will end when phase 3 start. Ubwo ngo phase 2 izarangira ubwo phase 3 izaba itangiye. Ecosystem building will continue. Hanyuma rero ngo ecosystem building yo izakomeza, bazakomeza kubikoraho ibi bintu bya cPen. Reka turebe roadmap. Uyu munsi dufite gukora iki, ejo tuzakora iki, ubutaha tuzakora iki, hanyuma noneho rero sasa byose bizarangira gihe ki? Tuzabikuza gihe ki? Amasaha n'umunsi wose nibyo tugiye kurebera hangaha muri roadmap. Ni ukuvuga ngo muri phase 1 habayeho gukora application ndetse no gushaka abantu bazayikoresha. Phase 2 habaho kuyikoresha bya nyabyo noneho, hanyuma noneho phase 3 habaho kuyitangira mainnet yayo. Icyo gihe cya mainnet noneho ni ukuvuga ngo ubu ngubu kano kanya hari 300,000 bikoresha iyi ngiyi, noneho miliyoni 5 nizigera phase ya gatatu izahita itangira, bivuze ngo iyi mining iracyari nshya. Ni ukuvuga ngo noneho abantu babazaga ngo Toto Supply ni umubare w'amafaranga aba yakozwe, ni coin zingahe zizakorwa? Abantu bibazaga kuri Toto Supply bavuze ko umubare wa coin zizakorwa uzaterwa n'abantu bayinjiyemo, aba users nyine, abantu bayikoresha, biterwa n'ama event activities zizabaho. Kuko hari igihe bavuga ngo uyu munsi ngo turatanga bonus ku bantu bakoze ibi n'ibi, hari igihe bavuga ngo turatanga ama NFT, hari igihe bavuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ni ukuvuga ngo Toto Supply ntago turayimenya izaba muri phase ya gatatu nyine nk'iyi ngiyi turimo, oya izaba muri phase ya gatatu ubwo hazaba hagezeho abantu 200,000 nibura, abantu nako miliyoni eshanu nizuzura nibwo phase ya gatatu izaba, ni nabwo bazatangaza umubare nibura wa Toto Supply zo bamayininze, nibwo bazazitangaza. Aya ni amakuru mashya. Noneho muri aya matangazo batanze amatangazo bavuga ko icyitonderwa, iyi app ikoresha icyongereza, yanditse mu rurimi rw'icyongereza. Abantu bose badakoresha icyongereza ubwo ngubwo barabi application yayo yabo iri translating bakoresheje Google Translator cyangwa se bakoresheje ChatGPT, kwa kundi ushobora kwandikamo ikintu mu Kinyarwanda bakahita bagusobanurira. Bishatse kuvuga ngo application yabo ibi ngibi bari kubona ntago bari kubisoma neza, yaba ari Igifaransa, yaba ari Ikinyamerika, yaba ari Igikinezo.
iki uretse iki cyongereza turi gukoresha cyo muri UK ibindi byongereza ibindi birimo byose birimo hano nubwo cyabigishinwa ntago bisomeka neza nk'umwimerere hanyuma rero hano muri application birangiye batubwiye yuko icyambere coin bazamayininga ntago barazitangaza bazazitangaza muri phase ya gatatu ni ukuvuga ngo ikintu kizaba buri kimwe cyose itariki n'umunsi abantu 5000 nibyuzura nibwo tuzamenya uwo munsi ni sa ukuvuga ngo abantu miliyoni 5 nazisomye hehera baravuga bati this phase will be expected to start when we have 5 million active users n'ukuvuga ngo miliyoni 5 z'abantu ziri kumayininga nizimara kuzura nibwo noneho iyi phase ya gatatu aribwo bazatangaza toto supply mbese ko yini bagiye kumayininga bagiye gufungiraho nibwo bazazitangaza ubwo bashobora gufata babandi batamayininga ko ni zabo bakazi baninga bakazivana mu nzira abataramayininze bakazivana mu nzira bashobora gufata ama account yabo account zabo zose bakazitwika bakazivana mu nzira hanyuma ibihumbi na ko miliyoni 5 z'abari ku mayininga nizimara kuzura nibwo bazafata umwanzuro. Nukuvuga ngo kano kanya nkuko turi kubibona abantu how many users do we have? Nukuvuga ngo abantu bari kuyikoresha ni 300,000. Urabona ko turi kubura miliyoni 4 n'700,000 kugira ngo iyi coin yacu ite iba launched ako kanya haramutse habonetse abantu bangana na miliyoni 5 kano kanya bahita bayironchinga ndikubwire neza abayimayininga nibaboneka ari miliyoni 5 bazahita bayironchinga icyo gihe tuzata dutangira tubikure ku mafaranga mbese buri kimwe cyose bazagitangaza itariki umunsi ari uko miliyoni 5 zuzuye aya niyo makuru mashasha yarahari ubundi iyi mining bita cPen nakubwiye ko ari bwigitangira kandi tukazaba tuzayibikuza muri uyu mwaka wa 2024 no kuvuga ngo mining zose mfite nizo kubikuzwa muri uyu mwaka wa 2024 izingizi zose ngo nukuvuga ngo izi ntago zirarunchingwa zizarunchingwa muri uyu mwaka ngiye kumayininga izi nkira muri screen ziba ni mining zihase izindi zose ariyo mpamvu uzisanga muri groupe abadumezo community cyangwa ukasanga muri YouTube iyingiyi nayo urayisanga muri abadumezo community na YouTube description nukuvuga ngo tuze guhura muri YouTube description cyangwa se muri abadumezo community utangire winjire muri mining bita cPen ni mining cyasha mining tuzabikuza muri uyu mwaka wari kumwe na Dumezo naho utaha ndagushimiye ciao Dumezo subscribe.